amafaranga ye nayatse umubyeyi. Umubyeyi byaramubabaje namaze n'iminsi narara mu rugo kubera gahinda ko kubona veni nyine karitsiye. Ni ibintu biba bigoye cyane. Urumva umumero ucuruza ibitunguru kugira azaguze inote ya 20. Biba bigoye. Arayima ibihiye gutyo, namaze nk'icyumweru n'igice narara mu rugo bitewe n'uko wenda mama yari agifite umujinya. Ugasanga ari nk'umupeti yakuze ntacyo buri wabo tu. Inkweto nziza bayimumenyera, ipantaro bayimumenyera, iki n'iki kwishyura ku ishuri ari imbere cyane. Wazi ukajya kumva arimo araza akicara nk'aho akavuga ngo ubuzima ngo bwaraturiye ngo twarababaye. Mana nimureke kwitira ibibazo by'abandi ngo mubyite ibyanyu kandi atari ibyanyu. Mu rugo nyine wenda kurya n'imyihiringo ariko byibuza nanjye agenda nicara nkagira inzozi nkavuga ati yego hari igihe byibuze ari ngiye wazacungura mama kabisa ko kandi mama ajya avuga yuko hari icyo mbonamo ariko nibyo mbese muri make nge sindakundana ese kandi mbona uri agasore keza ariko umusore biza b'iminsi ngo umusore mwiza n'ufite amafaranga cyangwa iki ufite cash moi je t'aime sincèrement vous restez collé collé sinagusiga as long as you hadi by my side baby I got nothing but you on my mind producer ndagukunda cyane element ubibone ubyumve navuye ahantu kure nje kukureba kugira ngira hangaha byansabye ko amafaranga nakoresheje nk'itike yari kuzaguramo inkweto zo ku ishuri zo kujyana ku ishuri aho kubera urukundo nkukunda nifuza kukubonamo nifuza ko wankorera byatumye po inkweto ubu ngubu sinzi nyine ngo amakarasi nzajyana izihe nkweto Yes, reka abasuze ndetse nongere mbifurize gukomeza kuboneza nk'uko murambivuga buri munsi mbabwira ngo mukomeze mu bugeneza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo mukomeze muhahe muronke mu byo mukora byose reka nsuze abantu bari mu Rwanda mbonera gusuza abantu bari hakurya y'u Rwanda cyangwa se mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda mbona kujya ngo nsuze abantu batandukanye bari muri diaspora ndavuga nk'abantu bari muri za Canada abantu bari mu Bwongereza abantu bari za Vancouver se cyangwa se no muzindi leta zitandukanye zo muri Amerika mbona kugira ngo mbabwire ngo turabakunda cyane kandi ibitekerezo muduha cyangwa se inyunganizi muduha zitugeraho kandi turazikunda cyane uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa umusore utuje cyane ubona utavuga amagambo menshi wambaye t-shirt nziza iriho itsinda rya Migos ni tsina ryo rifite amateka niko yituguha ikaze murakoze cyane yes amazina witwa nde kutuje cyane wa mfura nitwa Niyonsenga Daniel ukabuzwi karitsiye bakaba banyita bakaba bakunda kunyita doge cyangwa dani doge ebo witwa doge naryise kera nyine nyiri umupeti bitewe na filimi narebye yitwaga dani doge imwe yanoza nanjye mpita mbyiyita bahita bafata doge rero dani banga kubimpamagara bamenya ubu witwa doge doge kabisa bana ubu witwa mbwa none doge doge se buru doge nahari buru doge arahari witwa dani doge ya akizina ry'ubuhanzi ni Mr. Dani ntabwo ari dani doge ashakantu ka doge wazagakizeho ushaka kumusigaye mbona amazina atagize ayisigaye afata ubu wiswa nk'akantu kitwa dani cyangwa doge atumurapa bita doge yaje ntago wumvishe Bruce Melody ngo ntago yakiyita akanyamaswa yanjye ni uko nyine wenda byarangiye ntacyo nabikora ariko ubundi nakabihinduye
ubwo karitse niryo bazi ewana doge foxi niyo nsenga danieli nahigereye rwose yego uva kirehe uturutse wa mugabo we nurutse ahantu hitwa kirehe murenge wa mahama kagari ka kamombo umudugudu naho ni kamombo niho nurutse ngo umusore uba wifunzana neza ngo ni umusore ufite gare ngo udafite igare ngo ntacyo wavugishe ngo umiye hariya biba byarakaze cyane umuntu udafite nyine ikintu kigaragarira amaso hari ababebi baragukatira gute rero ngo urumva niyo umubebi ugiye kumutereta akakuva hasi wenda urugero akakugera hejuru akabona icyangwe nyine wambaye kiri hasi yakabona kuko ababebi bakaritse bamenyereye ko umuntu aza kubatereta afite igare se afite fone igezweho ya danje uwo mutipe uba ufite ibyo bintu uko ari bibiri cyangwa ufite akamoto wenda hagati ariko afite perime ababibi baramwemera cyane ubwo twebwe hariya nyine ewan nta jambo nta kantu kakifunze ntago byakunda ntago byakunda kabisa igihe bigeze gutereta ugasiba wari wakoze iki ndabyibuka ni umutipe wa karitsiye bamwita arikade yankubise pase ku mukobwa bita bera yego warushonga barahita bahumva barahaza yego uwo mukobwa tuganirira kuri fone arabikunda atari yambona ariko nyine ankunda atarambona yumvijwe nsaba ko muririmbira ndabikora arabikunda bya danje ampa urukundo nyine kuri fone turakundana noneho arambwira ati se ubundi wazaje kunsonda kandi wowe ubwo wari usanzwe umuzi jenari imuzi ariko watanze ntubwira ati oke ntaribi ndaje nzane n'undi na wa mutipe wakunkubisemo pasi ihita uhita wifunga ubwo ufunga se iki kubita imivaro nyine rwamba ndebye abaniga banjye bahanamo icyangwe nyine urabona umuntu aba yararaburije barakimaye ngiyeyo umudada turahuye mbona ari kunyikiza ukuntu ariko yanga kubyero ukabona wamwaye nkabona nyine wapina ari kuvuga adashaka kundeba namubwira ibintu nkavuga nk'amagambo icumi agasubiza abiri numva nyine umva biri kunjena cyane nabwati ko mbona wakajije ibintu nangati wapi ngo ngo mfite ibibazo bisanzwe nabwati oke noneho kanahe nzagaruka yego niba yarasigaye atekereza none ibyo agiye gukora yego naragarutse aransebya yarangiranseka yabwiye ati narayobye arambwiye ati njye ntabwo nigeze nkubwira ko nkukunda ubwo wose njye ngo ninde mwavu aranyihakana neza nyine ngo nta n'ahanze na nimero ahita ayisiba boroka taboroka tayiboroka uturirimba urw'ubonye niyo mukobwa mu buzima nakita ko yansebeje nawe uraseba ndaseba pe ariko njye muri njye n'ubundi nari mfite intego kuvuga ati mani nzakora numwe basi yicuza ukuntu nyine ntabwo wari uzi ko nagira ahangaha uyu munsi se uyu munsi bimeze bite uyu munsi nyine kubera yuko mu kigo nigaho bafite amakuru nyine uri n'umunyeshuri ngenda umunyeshuri bafite amakuru ko njya muri sitidiyo nkakora ingoma yego ibyo ngibyo rero byamugeraho nibwo yatangiye kunyandikira ubu esemesi bimeze bite se ngo uko wanyanze ndamubwira ati mwana ibyo byihorera ewana ibyanjye nawe nyine byarangira hari umunsi unkora biriya kate kabisa naravuga ati ntabwo ndi kukwinginga niko yambwiye aho kuba ko impamvu atanyingingaga ni uko yabonaga ko n'ubundi ibyo bavuga nta gikorwa kirimo nta kintu arabona ngo kirimwemeze koko ko ari byo ubwo ni uko nkukuna n'uyu munsi nyine andebe nimbona n'ihirwe nkakora ingoma azaseba bro warambabaje no munsi wasebye yaransebeje bya danje ndaseba abajama batashye twatashye barimo baranseka numva nibo njye nacaga gutura umujinya kandi nyamara atari bo bantu azakubona kuri televiziyo y'iwabo bose barayifite barayifite ubu barayifite waba barayishoboye maze rero ko umuntu umunere yarageze sinzi ukuntu uwo mugani wajyaga bawuca ngo ukira ngo sinzi ukuntu babivuga neza ngo wanga
ngo wange umusore ufite ufite vizio ngo ukazamubona muri televiziyo y'iwanyu ariko bukana abirebe nyine urumva yakwanze ufite vizio azagubona muri televiziyo y'iwanyu ugahita ubyengera ngo y'iwabo noneho y'iwabo koko iwabo nyine mu bintu nkeka ko byatumye wenda mfeka nuko bagiye bamukubita amakuru ya Hudu amenya nyine ko Hudu nyine twarahurije kandi wabo nyine bose ababyeyi be bose bafite akazi barize bameze neza nyine urumva we nazi n'umwana w'umunga n'umwana w'umungagari n'umwana w'umubiryo nyine ubwo njye yumvishije kumwo Hudu nta muriro tugira n'iki n'iki mu nzu kubona umuriro wo kujya gusaba out nyine amenya yuko umumeri nyine ajya gucuruza mu isoko bitunguru inyanya amavoka se bihita bituma nyine yavuga ati reka reka ntabwo byakunda tufata ikira cyane n'ingegero n'ingegero ariko irango mayanuza ya rudeboye niba ari risoni with me irango hari umunsi nkakura nyine wenda urabona ko muri clip abayiteguye wa mukobwa wa mwanze ngo ntakina afite amureba kuri televiziyo niba ntacyo mbonye uyu munsi ushobora kuzakibonesha nanjye uyu munsi rero uzambona kuri televiziyo y'iwanyu y'iwanyu uyatse umbone uyatse umbone kabisa muzengereze umbone no mu makuru watsa fone umbone uzanga kundeba bazakumbwira ewana ni ahantu uzancikira bazanatanga n'itangazo avuga ati wa muhungu wacu n'igi gutya na gutya yabaye starboy ngiye gukumbura ibyaro yego njyewe ngiye gusura abajama wallahi mane bimfashemo amen kabisa ubugiye muri uka kuganira nawe twaraganiriye bwa mbere sinzi uko wabonye nimero yanjye cyangwa se sinzi uko wayibonye ariko nabyo nabirenze ariko urambwira ati rongewe ndi umuhanzi ukizamuka ati kandi njyewe mfite impano ati kirenze kuri ibyo mfite n'undi mushuti wanjye nawe ufite impano yo gukina komedi ariko by'umwihariko asanande na nsabi ati se byakunda ko watwaza duha ikiganiro birashoboka ndakubwira ati rero ngewe ikintu gihari kimwe mbasha kugira ngo nkoreshe umuntu ikiganiro njye niko nakubwiye ufite ikintu aje kubwira abanyarwanda cyangwa se koko niyo mpano niba azicara kuri kamera abantu bakuzumva koko afite impano koko bakumva ko bamushyigikira karitsiye mwavuyemo ni kure ni n'ubwa mbere nakiri umuntu uvuye muri karitsiye nk'iyo mwavuyemo kugira ngo wenda abanyarwanda atajya ngo ndiyenda ndikukubeshya cyangwa se ndikuvuga ibintu bidahari mwabyutse sangahe twabyutse ubundi saa cyenda zuzuye za nijoro twari tubyutse ubwo nahise mpamagara umushuti wanjye ndamubwira ati mani duhamagare moto yego moto ubwo nyine ndazihamagara ziraza ziradufata turi ziri kuza ziza kugira ikibazo dutinda mu nzira ukuntu twageze ku rusozi saa kumi n'imwe zuzuye yego tubanza kuhahagarara turahagarara twavuye saa kumi n'ebyiri zuzuye dushika i Kigali saa tanu n'igice nibwo twari tugeze i Kigali gusa twavuye kure turanananiwe yego ni urugendo rutoroshye cyane cyane wenda nka mwe muba mukizamuka cyangwa se mwebwe muba mukeneye kuzamura n'impano zanyu cyane cyane ko nzi neza ko uburyo umuntu afite icyo akeneye cyangwa se afite icyo arimo gushakisha ntabwo acika intege ariko ntiwabanje no kuduha agapira ngo twumve koko niba uri n'umuhanzi we agapira se oh baby tell me your location anywhere you want me I'll be there. I know you want me to stay by your side. Keep my promise. Yeah, kunza gushyira mu mago. She better than me, sinamuriza. She perfect girl, sinamusiga. She better than me, sinamuriza. She perfect girl, sinamusiga. She beautiful, amazing. She beautiful, amazing. I never leave you, my sweetie. Ati nzabikora twebye mama. Wanze kurimba bya biririmbo by'abahungu baririmba ngo barimo kugira ngo batukana ngo bagira gute
Oya. Utushyira mu turimo tw'urukundo. Nizo nkora. Gusa terwa na vase nabonye nyine. Ubwo nizarayifuze bazihari. Yego. Ako nje nago ndumuraperi. Eh. Sindumuraperi nyine nzitwara mu njyana ya Afrobeat cyangwa rane beat nyine zirangyana za ba melodies za Chris izi gutyo nyine. Yego. Gusa bafite umuhanzi nyine uri proud kuri njyewe nyine. Vuga ati nangiye umuhanzi Ewan. Ndifuza. Yego. Ndifuza ariko bimvuye ku mutima anabinazanabireba bana ningira amahirwe akabibona. Amenye ko nifuza kumubona. Yego. Na wundi ni Element. Producer. Yeah. Bivuga ngo nawe uramwemera. Ndamwemera bya danje nani ndirimbo yiwe nazi. Turimbiye kano gashyashya numve niba nakugashoboye. It's too late, I can't even lie. Everything you do matters to me. Don't you ever doubt on my ways. Baby put a head in my shoulder, je t'aime, c'est chema. Vous restez collé, sina gusiga. As long as you had it by my side. Baby, I got nothing but you on my mind. Just hold my hand all night long. All night long, baby, all night long. Nataka kuwa nawe milele, reka nguhobere. Nsezeranya kuzansanga. Yeah, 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 T'es la plus bonne malaïka, tiens ma maman. Dale, dans va change where you are, tiens mon sango. Oh, tu veux fago, baby, cookie oji en nom, oji hejito, jemita mukumbura. Give it to me, baby, donne-le moi, baby. Umuri wanjuri sanga, give it to me, baby. Tana ni mwadane nje wambere imora mutima. Mwa jote me sese khema. Vuheste kole kole sina gusiga. As long as you had it by my side. Baby I got nothing but you on my mind. Sako senu wunda kukabakabai. Hakura wabri yu yaka mwizu kuri. Ichibi nungu chiki neji. Oya nago nazicika narabyemeye. Ubwo bwa mbere buryo ni ugucika intege. Yucitse intege buryo niko kurangira kwawe. Gahunda n'ukumva n'ukumva n'ukwizirika. Niko bimeze. Nutizirika bizagukoraho. Ewana nzagerageza kubushobozi benda bukiya buri mu rugo. Mu rugo nyine wenda kurya n'imyihiringo. Ariko byibuza nange yagenje nicara nkagira inzozi nkavuga ati yego. Hari igihe byibuze ari njye wazacungura mama kabisa ko mu bana bose afite nyeka abakobwa babiri bashiki banjye babiri bakuru barashatse. Mukuru wanjye w'umuhungu yazanye umugore w'umwana baramufunga. Yo sorry kabisa bana ndanamusuje nazakibona. Nkagira kandi gashiki kanjye gatoya kavukanye umuga. Niko nsigaranye na mama nyine kandi mama javuga yuko hari icyambonamo ariko nibyo buri ababyeyi buri abareba kure cyane buryo ashaka kuri umwana akavuga ati mu bana banjye buri yo ra mwana banjye agatinze kazakura urya namenyo ya ruguru. Hehehe bana nuko bigenda. Sha sa wamwegereye mukamuganira sha mugaca habiri mwegeresha mwegeresha ko mwavanye wanyu n'ubundi. Fata ku gatebe rwose gafata utagasika. Bazababonere hamwe sha kuri televiziyo ziwabo. Twahageze Kigali. Twahageze da. Tamu tudarubindi sha. Twahageze. Dutemo rwose wegereye inyuma gatebe ukegeza inyuma gatoya. Tuganire turebana. Kabisa. Mumbwire sha mumbwire story. Birakenewe rwose. Ubwo umuntu witwa Nsabi
ambwira ati rwose uko undebe uko umuntu witwa Nyambo twaraturanye kandi ni wabo ndahazi ahazi da byo musangiza mikoro kugira ngo tuze kujya tuganira twese uwitwa Dani nawe ati nange ubuzima nange nibwo ari bunyoroheye nubwo nagize gutya mukobwa kanera indobo atari ko nibyanshine ibyo byarabaye pe nawe urabizi Dani ni inshuti yanjye rwose yego nubwo nsanga umurusha wenda nk'umwaka umwe n'igice umurusha umwaka umwe n'igice ariko igitangaje kiri hagati ya byose byo narabyumvise kuko nawe byigeze kumbaho ariko njye ntabwo byabaye nka Dani nubwo njye narakunze baranyanga nta n'ikiganiro nabonye cyo kugirana n'uwo mukobwa yego njye nta n'umwanya wahamagaye wo kuganira nawe ese uwo mukobwa bundi ni mwiza sha ntabwo urya imboga nakubonye cyane rwose nyine uwo mukobwa ateye ate uwo mukobwa nyine uburyo ateye naranamusumbaga uramusumba gusa nyine ikintu yacishaga kimwe cyonyine amaso ye afite amaso meza yarayakaragaga kabisa bikamfata ahantu kuko muri icyo gihe n'andi mu rugo bamaga n'ibiceri by'ikayi abimwihera ko nawe mwateretaga ahantu hamwe ubwo mwuga we nyine ahubwo imidugudu nyine n'imirenge niyo yari itandukanye hari muri manga za rushonga ariko njye nyine hari ahantu bita ku mashuri kigonge se ni n'umukire nyine se w'uwo mwana kigana risa ubungungu kigana risa ubungungu nyine bakita ka divina ariko nyine ako gakobwa mana yanjye ariko ubungungu nyine umubebe magaze nyine kabisa tutore nyine gukoresha ntungo z'ukwa karindwi nyine abantu bitwa ba divina ubanza biyemera ba divina rwose baratwica ba divina na ba sandirina abantu batwica cyane mwegereze mikoro mujye musangira uzi umukobwa ari kuvuga aho yaranka ati reka umaze gukatira n'abakobwa babiri ntabwo kuri uva ufite igisebo warasebye mugani wa kavukire naranasebye abakobwa babiri bose bagomba gukatira babiri bararenga divine araje sandrine araje bera araje nande bera na bera yaragukatiye mbabazi ni benshi nyagasani bizakwicara nyine nkaba nafata akabike akabike nkabandika neza ubundi bagera muri 15 mbese muri make nge sindakundana heze kandi mbona uri agasore keza ariko umusore beza b'iminsi ngo umusore mwiza n'ufite amafaranga cyangwa iki ufite cash gusa nanjye ntabwo namwemera kandi yaranyanze urumva nani ntabwo uzi ko ari impamvu ufite ishavusha uririmba indirimbo z'agahinda gusa uririmba za ndirimbo zimwe z'inuza zimwe z'umujinya tuzabigerageza nyine kuko kubona studio ni ibintu bitugora cyane n'uyifite wanyuze irahari se ni umuntu umwe uyifite ukora gospel ariko imicurangire yiwe wenda ntabwo mufetse nawe abyumve ariko uburyo aducurangira nyine wumva yuko ari kugukora wenda agukorera biti kumva nyine amanota arimo aya gospel kumva ni gospel neza atabyumva nabi ndamusuje cyane ho nose ndo beat ndamusuje cyane atabyumva nabi ariko uracuranga kumva ni gospel kabisa kwa ngari gucurangira mbonye ndibuza nandi ndifuza ko nazagera ku mu producer utandukanye nawe yego ubwo ndavuga muri rusange gutya nyine hano Kigali Kigali nyine ni ubwa mbere mageze ndifuza ko nanjye byiza nazabona umu producer unyakira atari uriya akankorera indirimbo imwe nkumva itandukaniro ririmo hagati ukumva ashaka ukuntu biba biryoshye nkumva nyine ukuntu biba biryoshye kuko burari ukuntu umva nk'iriya ndirimbo ngo best wa Okama na Kenisoro iriya ngoma narayikunze iriya ngoma nyine ikoze neza producer ni elementi ubwo ari nayo navuze nkunda cyane abyumve nifuza kuzahura nawe ikindi kandi ukazankorera n'ingoma producer ndagukunda cyane elementi ubibone ubyumve navuye ahantu kure nje kukureba kugira ngira ahangaha byansabye ko amafaranga nakoresheje nk'itike yari kuzaguramo inkweto zo ku ishuri zo kujyana ku ishuri ariko kubera urukundo nkukunda nifuza kukubonamo nifuza ko wankorera byatumye po inkweto ubu ngubu sinzi nyine ngo amakarasi nzajyana izihe nkweto oya imana ni byose bizakunda ubwo nyine imana
ifite inzira z'Imana ni nyinshi zirenga igihumbi kurusha imyenge ya Supernet. Yego. Ubwo Imana ifite indi nzira irabicishamo nkabona izindi nkweto ariko byumve ko mufana bya danje. Uyu munsi kintu ngushimira cyangwa se akakanye kintu nagushimira nuko wabashije kureba Imana ya mugenzi wawe ndetse ugerageza no gushakisha uburyo wamufasha kandi nawe ukeneye gufashwa ariko ukamushyira imbere cyane. Nihe Imana wabonye muri mugenzi wawe? Uyu nguyu ni umuntu twirirwana cyane ndebe ibyo akora. Sometimes njyewe namukameraga rero karitsiye bakambwira tusa nkatsabi rimwe turi ku ishuri ndabyibuka twigaga mu wa mbere secondaire sinzi umuntu wari wazanye ikote ku ishuri cya kositimu kigo twigaga kwambara na karavate nyine aracyambara ashyiraho karavate yari yazanye n'akagofero n'uturinete yego abyambaye nanjye koko mpita mbibona kari nsabi kompuritiri kabisa kopi ahubwo nsaba harabimenye ko asa n'uyu muntu wagira ngo bafite icyo bapfana ukaba twagiye tunyura hose bavuga yuko ari muri umuntu yego ubwo rero maze kubibona nge ndi umuntu ukunda gukurikira ibintu by'imbuga cyane wenda sindi nk'uyu nguyu wenda aha muri nkuna nkakurikira ibiganiro byawe sinzi ukuntu nakanze ahantu mbona ntsinzi tufite inkuru wifuza kutugezaho watwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri iyi nimero ndavuga tanga rwose kangerageza amahirwe kuko nagiye ngerageza amahirwe kenshi cyane urana element naramugerageje numva ariko imibare ari kumbwira iragoye nyine nakubwiye ngo iki element nyine naramuhamagaye turavugana ariko nkumva arimo arambwira ngo nyohereza 2020 none ngo nohereza umuntu aza gufata gusa uyohereza 2020 inote ya veni nyine ngo kubera ko ngo ndi umuntu nyine byanze naho mvuka amfasha noneho arangije nyine n'iki n'iki n'ubwana no gushyuhaguzwa ndayohe ahubwo narayayobeje warayayobeje maze kuyayobya mbimubwiye bwa amafaranga yari nayatse umubyeyi mbese waribeshye ugiye kuyoza kuri nimero ye uyohereza kuki iyindi nimero amafaranga yari nayatse umubyeyi umubyeyi byaramubabaje namaze n'iminsi narara mu rugo kubera agahinda kuko kubona veni nyine karitsiye ni ibintu biba bigoye cyane urumva umumero ucuruza ibitunguru kugira azaguze inote ya 20 biba bigoye arayima ibihiye gutyo namaze nk'icyumweru n'igice narara mu rugo bitewe n'uko wenda mama yari agifite umujinya ubwo rero nyine amafaranga narayohereje arayoba ntamuhamagara ndamubwira ati ese uri bumfashe iki k'amafaranga ayobye arambwira ati nta kintu nagufasha ubwo nyine ubukuyeho gutyo mba nkuyeho amaboko biba birangiriye aho ngaho ubwo rero niko nagize ihirwe mbona wenda avuga ati na mpamvu yo gucika intege kanandikire n'uyu munyamakuru yazama interview abantu byibuze akabibona ukuntu bimeze bakaba wenda hazavamo n'undi wenda banamfasha wenda nanjye nkava mu cyaro kuko reka twicaye turi gukina igisoro abagabo naberetse ifoto ndi muri studio nyine iyo studio nyine nta n'igikoresho ifite barambwiye ngo nta muntu uzigera uva amahama ngo agafate bro nta muntu uzava amahama nyine aho mvuka mu rugo ndani ngagafate ngo muzagafata ni umuntu ngo wenda ngo ukomoka mu bice bya Kirehe ngo nyine ku mutima mpita mvuga ati hari igihe umuntu rero uzavaho ngaho agafata ari njyewe cyangwa ari n'uyu nguyu yego ubwo ni uko byagenze mbona nime yawe ndakwandikira kubw'amahirwe ubwo nabyita kubw'imana uko twahuye ko wemeye kuzajya unsubiza ni kubw'imana niko nabivuga hari abo nandikiye bakanyihorera benshi cyane si we gusa abo nandikiye benshi cyane bakanyihorera ariko ubwo wewe imana yagukoreyemo uransubiza unanyiyumvamo tutari twanabonana ndavuga ati manza iyo ariyo nzira yanjye noneho ndavuga ati ariko mu rwego rwo kugira ngo nsapotinge undi muhungu pane ibyo kuzamuka njyenyine uyu mutipe nawe mumuvugire kuko nabonye yuko ashoboye ubwo urumva nyine niba nanjye kuba navugira umuntu nanjye na n'intambwe n'imwe ndatera ubwo ndamutse ngize intambwe nanjye nera ikomeye nafasha abo munasize hehe hepfo iri
ko ari abapeti bakomeye kana ibintu byo kuza ngo barebe nyine imano zihari ntago bajya bahikoza nyine nabantu bajya gushaka abanyemano bakizera za Kigali iburengerazuba amajyepfo amajyarugo ariko ibirasirazuba bakanga kuza babimenye yuko natwe dufitemo imano kandi namwe mushoboye dushoboye zirimo nyinshi cyane rwose haba babyina uko ngiye n'ubu ngubu wenda si no kuvuga ngo ni ukuririmba gusa no kubyina njya mbikora ntabwo urumva rero imano zirahari ikintu nasaba nyine ewana natwe batumenye tu uko ngiye inzozi zanjye ni uko zatuma byibuza nanjye iwacu hamenyekana kazajya hanasurwa n'abahanzi bagiye batandukanye yego yego murifashe muziki baje rwose urugendo rutari rworoshye kwa kongiye mwamamagaye hafi saa 11 na n'umbwira turahagurutse tuje Kigali nawe buri tayari nawe gati nanjye ndahari rwose kwa ko nanjye buri ikintu nemerewe umuntu sinjya sinzi kwisubira tu gisinaha webwe rwo bwa mbere ugize Kigali gisu bwa mbere ariko nta hantu na hamwe nzi naciyemo ngiye kuraga gashiki kanjye ko nakubwiye nyine gafite ubumuga yego kiga ku kigo cya kabaya harayi Musanze nyine umudugudu wa Karisimbi yego niho nibwo naciye muri Kigali kana ahantu nyine navuga ngo ubwo waciyemo n'ubundi modoka ikomeza ikomeza nyabugogo niho nageze ndahagarara nyine wenda nibwo nabwo ngo narebye Kigali kana bwo namirebe nese wagazemo hagati karaga maso uri kureba hafi nyine inyuma utareba ubwo ndakomeza nzana umwana ndongera ndataye ni inshuro ya kabiri narinje Kigali yego akuye nk'uko yababwiye ubwa mbere Shana binagoye rero. Binagoye kabisa. Life ni insazi njya numva abantu. Hari ibintu njya mbona nyine wenda ku ma YouTube. Ugasanga ari nk'umupeti yakuze nacyo buri wabo tu. Inkweto nziza bayimumenyera, ipantaro bayimumenyera. Iki ni iki kwishyura ku ishuri ari imbere cyane. Wazi ukajya kumva arimo araza akicara nk'aka akavuga ngo ubuzima ngo bwaraturiye ngo twarababaye. Mane ni mureke kwitira ibazo by'abandi ngo mubyite ibyanyu kandi atari ibyanyu. Niba warakuze mu buzima bwiza bivuge ko ntacyo bitwaye na uhitamo havukira. Ibi ngibi ndi kukubwira na karitsi unahageze cyangwa wenda ukaba baza nk'umuntu wahunzi yagusobanurira nyine. Kuko nge narezwe na mama gusa. Papa arahari ndanamukunda ndanamubona ariko ankunze nkuze nyine. Yego. Ugatangiye kunyumva mu nkuzo ariko nyiri umwana wapi na ku ishuri kunyirukana bwo ibyo nibimureba kubura yo kwishyura ibi bakanyirukana nibimureba gusa nyine ni umubyeyi wanjye nta kindi nakora ndanamukunda cyane nanabona iki kiganiro nawe nabonye afite fone nzima nanakibona amenye ko mukunda cyane nsa urugendo rwari rwo kuba waramenyanye na Dani Dani umufata gute cyangwa se wamubonye gute Dani ukuntu mufata nyuma yo kuva mu ishuri kwanjye yaje kumbwira ati nibyo wakoze ko ngiye nigeze kumara amezi agera muri ane ncuruza ibintu bya promosiyo nyine ibirungo amasabune ibibiriti amabase n'ibiduke ibyo bintu nabyo hari intera byangishijeho nyine yego naramenyekanye niyo ntera gusa ntabwo nabonye amafaranga naramenyekanye okay naba ndi guca aho za nyakarambi kuko nyicuruza ho narabaye naco mu motari zinari gakomeza kubatsabe bikaba imbaraga zo gukina nkawe nambara amakoti abasogokuru kujya ndeye ko twasa koko yego ubwo ikintu cyaje gutuma nyine Dani wenda biza kuba gutya yaje kumbwira yuko nawe kuko bamwirukana ku ishuri bitewe n'uburyo nyine bigenda bihinduka yaje kubireka amezi nk'atatu nawe nyine ariko ubu ngubu intego twe dufite twabonye byose nyine ibyo dukora nyine ni mfa gusa nako kazi nakoze amezi ane na n'ikintu nago navuga akazi ndagakunze cyane ahubwo ngiye numva yuko ikintu nakora nyine cya mbere nasubira nanjye ku ishuri ariko impano yanjye numva yuko nayikurikirana ndi ku ishuri yego tukiza kiruta n'ibindi yego cyane cyane ko n'ikigaruka katangiye tuganira bambwiye ati nge narize ariko nari mfite imico mibi ati nza no kuva no mu ishuri bitewe nuko nanjye niyumvaga cyangwa se ikibyaye ni nyine by'urubyiruko cyangwa iki atari kunyuma yaje kongera kwikubita akanyafu yego kariko kwa wagize
navuga ko wagize umutima ukomeye. Yego. Uyu munsi wumva ko kuba ufite umushuti wawe gutya wenda mutavukana mudahuje amaraso. Yego. Ariko ushobora no kugukunda kurusha uko abavandimwe wenda bawe wenda bagukunda cyangwa se bakwitaho cyane. Uba wumva urugendo rwanyu rwerekezaho cyangwa se ruzagera hehe? Okay. Nkuko twarabizi buriya mu buzima rukuntu hari ubyagiye bibaho ugasanga umuntu afashe wenda nkuko aragufashe akweretse umuhanda ejo wa muhanda ugize ute murawugenda agenza muri ko wowe urihuze kumurusha. Eh. Ejo ugasanga asigaye nyuma none wanamara kugira niyo ugeze ugasanga aramwibagiwe. Eh. Ibyo bintu bibaho. Okay, ngiyemba numva mu nzu zisange icyo cyaka ninyigeraho koko. Sinifuza yuko dani nzamusiga. Kuko nje nawe turacyakomeje kandi numva yuko wenda no kuba iwabo aho bari batuye sinari imuzi. Nababwiye ko murusha nk'umwaka umwe n'igice. Ubwo numva yuko wenda nko mu myaka wenda yanjye nka 12 nari mfite numva ariho twahereye nyine dukundana nyine ukuntu akigana za primary nanjye nyine niga primary. Ubwo numva yuko wenda nyine kuba byaragenze gutya akamuza namwe kuko akunda kujyaho cyane kundusha. Bikaba byaragenze gutya wenda tukaba twatanze ibyifuzo byacu nyine by'ibyo dushaka kugeraho. Nge numva yuko intego yanjye wenda niyigiraho nyine gutya neza bigakunda. Numva yuko dani nazamusiga. Yego. Mu kirwanda bacu umugani bavuga ngo kuvuga menshi siko kuyamara. Ikirunge ndaza gukora cyangwa se wenda naza kubafashamo. Yego. Wenda n'abadukurikiye ndashaka kugira ngo baze kubyumva. Eh. Ndaza gufata nimero ya Dani nkeka ko ari ishobora kuba iri hafi nkeka ko ari rimwe umuntu wenda ukoresha bino bya by'imbuga nkoranyambaga cyane. Na za WhatsApp. Ni piningemo. Eh. Ono Dani ku ryo umuntu aba akeneye ko wenda yagira icyo abafasha mu ryo mwe cyangwa ubundi. Eh. Azabafashe ashobora kuba hari n'abantu mani batandukanye bagiye batura muri ziranci ziwanyu. Ariko uyu munsi bari mu mujyi wa Kigali. Ako bifuza kumenya ngese babana byo wacu cyangwa se babana ebe muri za twature twiwacu cyangwa se bakora uzakire muri mahama ngo rwose ngo umunsi bitaro rwose turabasuza kuri digi rwose hari n'aba diaspora benshi bagiye bavara muri ziriya nkambi bibereza Canada kandi ushaka kubabona nk'umuhungu wabaye hari ya cyangwa se bakuzi bakavuga ati se babana burya barashoye none naha bageze. Iyo nimero ndaza kwishyiramo ubwo Dani bazamwandikira. Habaye hari ubufasha ufite, habaye hari iki ubufasha se uvuga ngo ni amafaranga gusa ashobora kuba yanakugira n'inama ashobora kuba yanagufasha mu buryo bumwe urumva ko urakiga ukeneye no kugira ngo uniteze imbere ukeneye no kubanagurwa guhanagurirwa n'ikayi n'ikaramu ndetse umuntu ayikugurira nabwo ntabwo yaba agize nabi ariko ibyo bimenyeka ko byabafasha muri rusange cyane. Reka ronze kubikora gutyo kandi mbabwire ngo kuraje mu kazi mukora ntabwo birangiriye aha. Yego. Nanye ndacyafite urugendo nanye nshaka kuzageraho nkuko namwe mufite urugendo mugomba kuzageraho kandi ushaka kuba bimuse mwitishije kuri no televiziyo muzica no kuyindi muzica no kuyenze kuriye. Nanye nibyo mbifurije muri rusange cyane rwose. Reka mbifurize cyane kandi murakoze. Sawa namwe turabashimiye. Ariko nago mwiyeze muvuganuza imbuga nkoranyambaga zanyu mukoresha naho kugira ngo bajye baba followinga cyangwa se babandikireho nabyo. Okay. Njewe nago nkunda wenda kujya kuri izo WhatsApp cyane. Ariko ahantu ngerageza nyine aribyo nakubwiraga nyine ngo mu baturage. Ni kuri TikTok. Witwa nde kuri TikTok? Kuri TikTok ya mbere nakoreshaga Shemi Boy. Shemi Boy. Ubwo indi ni rya zina nyine kwa kunda ubugitangiye ibintu kavuga ati se nini hi ibintu bikazapfa. Kankoresha izina ryanjye bwite. Ubwo indi yari Tuyisenge Emmanuel. Ubwo indi yari Shemi Oji. Shemi Oji. Ubwo urumva nisha. Ubwo hose ubwo urazifite zose urazikoresha. Ariko ubu ngubu iriho ni Shemi Boy. Niyo ukoresha cyane. Yego. Noneho Dani natubwire iye kugira ngo na nimero ushatse wayivuga mu kiganiro kugira ngo hari n'umuntu ushaka kumva ikiganiro atazajya kurira muri nuza agahita yumva. Okay. Murakoze. Njyewe ntabwo ndi umuntu ukoresha TikTok neza kubera yuko nyine mbona nshyiraho ikiganiro wenda akantu. Nkabona nago kari kurebwa nkabona abantu babiri nibo bakarebye niyo mpamvu nge nago nakubwira ngo uzajye TikTok ujye kundeba. Ahubwo kuri WhatsApp ndiho na Facebook ndiho niho hantu naboneka. Nimero zanjye nyine wenda zo kuri WhatsApp nimero zanjye zo kuri WhatsApp ni 073 99
mirongo ine na karindwi zeru mirongo inani n'icyenda zisubiremo zeru karindwi gatatu icyenda icyenda mirongo ine na karindwi zeru mirongo inani n'icyenda iyo niyo nkoresha watsapu wayinshakira gusa uyimbuze wamamagara kuri zeru karindwi umunani mirongo icyenda tatu umunani kane gatatu gatatu zeru karindwi umunani mirongo icyenda tatu umunani kane gatatu gatatu niyo nimero rwose nzanishyura muri nuza nzayipininga muri komantere mu hasi umuntu wenda uzakenera kuba yaribona cyangwa se utayumvishe neza njye nzayishyiramo kandi nzi neza ko buriya ziriya mbuga dukoresha nyine ahantu abantu benshi nyine bafite n'imitima myiza mani kuko iyo umuntu ashobora no kuba yakubwira tuzaze ngo ukore n'indirimbo kandi birashoboka cyane reka rero mbashimire murakoze cyane